byose. When the technology fails, Iyo ibyo bikoresho bya tekinoloji binaniwe, your batteries and your bullets, imbunda zawe, amasasu akanga kurasa, bombe zikanga gukora, uzi igikorwa? It comes down to one very simple thing. Icyo gihe intambara ikuzanira ikintu cyoroshye, umugabo ku wundi, none ugahura n'ahaduye amaso ku yandi mukicana. Icyo gikurikira. Shit day change your whole perspective. Icyo gihe none iyo uhuye n'ahaduyi ukamwiyicira amaso ku yandi murebana, uburyo wafatagamo ibintu birahinduka. Buno uracyari umusivili. Ati bino bibunda ukoresha ukarasa umuntu ari hirya, kuba wanaga gerenade abantu bagapfa, ati ibyo bintu hari igihe byanga byose, no kubabwira indege ngo ize gutabare, bikaba ngombwa ko wihurira na haduyi amaso ku yandi, fata icyuma ukamubaga cyangwa se ukamwicisha n'ibipfunsi, ngo nibwo uhita umenya wagwane. Hey! Sore, tugende rekana n'uyu musivile sha, kana n'umusivile. Welcome to Land of Bad. Urakaza neza ku butaka bw'ibibi. Umusore afite tatouage yitwa ngo Land of Bad. Fucking good, Richie. Man, uvuze ijambo ryiza kabisa. Ukuntu ariko baba bamushuka ngo avuze ijambo ryiza ni uko umushinyagurira. Rebe. Zan. I got movement. Hari ikintu mbonye imbere kiri gucaho metero nk'100 Rocks. inyuma ya biriya bitare. Wigira tugire batari bahagira. Rebe. I need eyes over that ridge. Nkeneye ko baturebera hakurya iriya, ni iki kiriyo? Jeta ubwo ni ukuhita ahamagara, niko kazi ke, ngira ngo uri kukabona. 06. Ripa 10. Movement 100 meters northeast of Metero 100 z'ahantu turi, turebere ni iki kiriyo. Playboy, stand by. Sawa Playboy, reka ndebe ni iki kiriyo. Uyu arabarebera. Ni wabonye Jetak cyakora ahamagara bari kuri drone bakabarebera. Iriya drone iri mu kirere kure cyane, ariko ifite kamera zikurura cyane ku buryo. Reaper 10. Can you zoom in? Wazuminga tukareba. Arazuminga, arazuminga, barebe n'iki kiri imbere. Tekinoloji yaraje, umusore niko kazi ke. Araseka. That's sexy. Mbega byiza. Down left 50 meters. Pan left 50 meters. Reba kuri metero 50 ibumoso iki kiriyo. Amashusho avaho, bya bindi batubwiraga ati tekinoloji iyo yanze hakora iki? Tekinoloji irabanza irabangira. Drum hollow, over. Roger. Nyagasani. Stand by. Roger. Systems malfunction. System iri gukora nabi. Piece of shit. Sicyo wabonye? We have a systems malfunction. Umva, system iri gukora nabi, ibyuma birapfa, uko byamera kose tekinoloji ijya yanga. Nanjye wenda nka rimwe mu mwaka hari igihe website ishobora kugenda nabi mu gake, ariko ibi biri ku murongo, baba babikemuye. Hey, urabona no ku cyicaro gikuru cy'abasirikare hari igihe bigenda nabi, nkanswe njye. Negative. We'll fix. Ko ngiye ni nka rimwe mu mwaka. Uze kuyifungura urebe, website iri kunyaruka. UAV's available. Broken Reaper, huh? Umva, amashusho ntago ari kurebayo. Fucking irony. Ibi bintu neza neza nibyo nakubwiraga. Go fast one. Hey, well, you're on point. Reka dukoreshe uburyo rero bwa gakondo. Iyo tekinoloji zanze, ubwo ni gakondo. Support. Hornet's on standby, 30 mics out. What do you want me to do? Nothing. Nkora iki? We ntacyo ukora, gumaho. He! Bana bahita baguruka. Ubwo tekinoloji inaniwe kubareberayo ngo bamenye n'iki babonye. Babonye movement imbere yabo, bana bahita batatana, begera imbere bamenye wagwan bimeze bite. He, he! Basirikare, uburyo abana babafashemo imbunda, ikintu ndi kubona hano bebe inovuye tu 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 tu. Same here. Hano nta kintu mabona, nafashe imbunda, ibintu byose ni sawa, gake gake batuje buretse. Where I got movement. Nanone mbonye movement. 10 meters. Metero 10 imbere yanjye. Uyahindukiza imbunda gake gake, ntagubuka bimwe byanyu byo guhubagurika, kikwereka umusirikare nyawe. Umwana urutoki mu mbarutso, undi mu yindi. Hey! Rabe babona ni ingurube akabenza se. Fuck's sake. Sike. It's a fucking oink oink. Ni oink oink. What the hell's an oink oink? Oink oink ni iki se? Fucking pig, dumbass. Ni ingurube wakigoryi, oink oink ni ingurube. Pretty sure you got a picture of her in your wallet. N'ikimenyimenyi ingurube uyigendana, ugendana ifoto yayo mu ikofi yawe. Ubwo ni nko kumubwira hari abasirikare cyangwa se abandi bantu hari ukuntu mu ikofi ye aba afitemo nk'ifoto ya sheri we. Ati wakigoryi, ndakubwira ngo ingurube ukigira nkaho utayizi, warebye mu ikofi yawe ko utagendanamo ifoto yayo. Ni nko kumubwira ati n'uwo musheri mu gihe ugendana mu ikofi nk'ifoto, nawe ni ingurube, barasa. Kiramutuka nacyo, turigira nk'utazi.